hanyuma amakuru yanjye yose ibyanjye byose byo kuba nkunda no mu diaspora byageze kwa Riza gute? Nta kintu nawe gusobanurira uyu mwanya, nta kintu mbizi, gusa no gushaka icyo gukora. Nta bintu byawe nigeze mvuga niba cyangwa ari giye waba warakuvuyemo. No. Tekereza neza niba nta wundi muntu warambwiye story. Okay. Uri inshuti yanjye sibyo magara. Umunsi ku munsi niwe mbwira ibyanjye byose ngaho mbwira. Nkora iki? Nkatire duse nsubire mu bukene ngo nakozemo. Wahora umusazi. Uwo Francis se wabonaga Alexia afite bari ibintu bimeze bite? Nakubwiye ngo Riza waje kundeba. Nagari France utangiye kuvugishwa bro. Kandi ushaka ko wari waramuvuyemo. Byoroshye bana. Riza abana na France. Yaje ambwira amakuru yose. Noneho yabimbwiranye umujinya mwinshi no kunsomera. Ikibazo ni uwo abana byanze bikunze umuntu azayimo. Ndakora iki? Mbwiza ukuri. Ndakora iki mu by'ukuri? France kandi yanyeretse ko byanyumvisha ariko mu maso ye. Ubona ko ari ikintu cyeza. Bishatse kuvuga ko asanzwe afite amakuru yanjye. So, what am I going to do? Reka nkwereke rero. Byashoboka ko Riza wamwiyamaze. Uzi ikibazo? Ndamutse ngiye kwiyamariza automatique nabagaragaje ko ibyo yavuze ari ukuri. Ubuse umuhindura umusazi ukabihakana nabyo birashoboka. Nubundi nabihakanye numva nabyemera. Niwo wabihakanye savana. Bro, reka mubwire twavukiye muri no mugi tuvuka turi abakene. Tumaze gufata ubuzima. Ntabwo urukundo rwatuma ndekura ubuzima mfite. Kuba wamakanye nawe. Abazo bagira abasazi niyo bangaje. Kandi nanone France nawe. Nashaka kubigira birebire. Byabaye nabyiza. Kuko guheraho namukatira. None se urumva nawe bigira intambara. Uwo mwingi. Uzi ndakora. France nashaka kubigira birebire. Ndaza kumwereka ukuntu amafaranga nta hantu hamwe ahurira n'urukundo. Cheers brother. France, wenda nyine nubwo bikurakaje ariko ngiye numvaga ari cyo kintu kiza ndi kugukorera. Kiza urumvaga ikintu nakubujije nta gitekerejeho. Rega nawe rega nuko udashaka kunyumva. Devu nashobotse kandi ibyo bintu murambikubwira kuva kwa mbere kugeza kwanya. Devu si umuhungu mwiza ugukwiriye. Uri umukobwa mwiza. Ngewe uri inshuti yanjye nzi twakuranye twabanye ariko rwose Devu ntabwo agukwiriye. Noneho nanagiye rega ruransora rurambwira ngo nsohokera aha. Riza. Ubuse kuki ataye? Ni wowe uvuze ngo Devu ntabwo ankwiriye. Wabipimye ureba nge na Devu. Ubona koko ntituberanye. Nyine ntabwo Devu wagukwiriye. Wowe uri umukobwa mwiza, witonda, ufite imico myiza. Ariko Devu ni umukuzi w'ibyinyo. Ni umukuzi w'ibyinyo byo wabimenye ute byo? Ko turarana mu gitanda, ko turarana nge nawe. Warumva nakubwiye ngo akura ibyinyo?
kowe nta mafaranga ugira yakura Diaspora. Ni ikihe kibazo? Nuriya mutipe babana bagushutse. Ntabwo nakubwiye ko ari umufitiye ishyari. Dize nihe mpamvu wavanye ibyo bintu? Iyo mico umaze kwadukana ku boyfriend wawe. Okay. Ubu ntiyabonye ko ari njye wagutumye. France, basi nimba bikubabaje mbabarira. Ariko rwose ngiye mba numva ndi kugukorera ikintu cyiza. Ahubwo mbere yuko kubabarira ufata inzira usubireyo. Numara gusubirayo umubwire ko ntigeze ngutuma. Umubwire ko naye nanakubujije kujyayo. Ngiye nsubira kwa Devo. Usubireyo. Nuko uranyirukanye. Sha France, ntacyo nimba bikurakaje. Ngiye nimba udashaka kumbabarira, ngiye numvaga ari ibintu byiza ndi kugukorera. Devo nawe arakubwiye ntabwo agukwiriye. Riza. That's why sometimes you lose your love because of money. I know I love friends, but I need those. She is the one who is behind of my success. I mean thousands, to be honest. Friends is my true love. What can I do? I'm in dilemma. Sheri babizi rero tumuranye iminsi ndashaka gusubira mu kazi. Igihe cyarangiye cyageze pe. Sheri. Ubu ngiye kongera mbeho ndi njyenyine. Nta kundi byagenda n'akazi. Gusa igihe nikigera Imana nibyemera. Tuzaba turi kumwe. Nde ukundana n'umuntu mukabonana mu gihe gito cyane. Nyine urukundo iyo ukunda umuntu ntabwo ureba igihe sibyo. Nizere ko ubyumva kandi urabizi ko ngukunda. Urabizi ko ngukunda cyane. Harya ufite ndege ryari? Ndagenda nijoro saa sita. Umva ko ufite amasaha make, niyo mpamvu ugomba gukoresha igihe kugira ngo byibuze tube twaganiriye bihagije. Harya sho kuva i Kigali ugera muri Amerika mu kirere mukoresha amasanga asubye amasaha bigiye kubara cyangwa mbwira ibyiza by'ingenzi. Ndi kubara amasaha ugiye kumara ndi mu kirere tutanavugana noneho. Nicyo kibazo. Ningerayo turavugana Sheri kandi urabizi ko ngukunda. Cheers. Jesus. Baby. Yes. Will you marry me? Yes, of course. Please give me your hand. Oh my God. Thank you. Thank you. I love you. Ubura nawe mbonye impamvu ikomeye. I love you so much. I love you too. She is the one who is behind of my success. I mean thousands, so be honest. France is my true love. What can I do? I'm in dilemma. Ndiza, niki nakora kugira mu France rw'umwana? Ariko Liza, zabigira iki koko? Nanjye ubu nabuze ikintu navuga. Uriya mukobwa yarasaza ari mu rukundo, afite umusore wenda kumusaza bita Devo. Umuntu niki? Liza, to be honest, nta kintu uriya mukobwa mu buzima bwanjye yashaka ngo nyobore. I know. Ariko nyine nta gukunda nicyo kibazo. Afite umuhungu uri kwirukanka inyuma nawe uraho udashinga wirirwa mu Diaspora gusa. No so umunega bizanakora. Byaheze. Abarindiriye ko Diaspora yohereza. Ikibi cya France reka mubwire. Areba ibintu bishininga akagira ngo byose nizaha. Ira modokari uramujama afite ariko nanjye ntayegura. Uziyo none iyo ngiye kuzana none ukuntu imeze. I know. Ngiye kuzana imodoka ya danje. None umva rero nzareba ko azanyaga.
uriya mukobwa sinzi ikintu kabisa wajya ngo nanjye yarandoze. Ikibazo se ugira ngo ikibazo ni ibintu. None se wari kwirukanga inyuma wafite iki? Ahubwo nyine abakobwa bagira urukundo simbizi nimba ari ibintu nimba ari ukuba cheap simbizi nyine abakobwa dutekereza tugira urukundo rukabije kuko ukuna kunda uriya muhungu niyo yasanga ari gusambana bamenya bagumana. Kare nkubwire uriya mukobwa njyewe nzamuhiga kandi nzamubona kandi I swear to God I will try my best. Njye urabizi ko muri inyuma kabisa ikizashoboka cyose nzagufasha ariko nyine njyewe naragerageje ko nshoboye. Nari ikintu kimbabaza mama nukuntu uriya mukobwa ari inshuti yanjye ari umwana mwiza ari yitonda yarezwe ariko umuhungu ari kwirukanga inyuma nizambaho i Kigali. Wamufashije ukamubwiza ndakora iki ndamubwira nashaka kunyumva mama. Ntuza akazi kanjye business yanjye iragenda izamuka slow by slow. I know. Nicyo mukobwa. Ikibazo ntashaka kubyumva. Urukundo rwamuhumye amaso. Man. I can't believe it. Kumuntu akunda umuntu kuri. Umva please. Try your best. Mugende umwigisha umubwire man. Try your best. I beg you, I try your best kabisa mukobwa ngiye mubone kabisa. For real. Reba. Nkubu twaganira ibintu kubera ukuntu biba byane stress. Nanjye bintene. Uranywa iki se? Zanara kabisa. Okay. Nurambirwe? Okay. I'm waiting. It's too hard in this world, that's why sometimes you lose your love because of money. I know I love friends, but I need those. She is the one who is behind of my success. I mean thousands, to be honest. Friends is my true love. What can I do? I'm done. Babe, can you please marry me? Yes, I do. Oh, thank you. Thank you. I love you. Love you too. Sorry guys, nsanze whisky yashizemo ariko ngo tumenye umwana ku muhanda. Twiganira arabaje. This. Kamubwire. Let's make a deal. Biransaba iki kugira ngo France igarurire? Ushaka amafaranga ngahe? How much money you want kugira ngo is one? Let's make a deal. No. Ugende ubijyama. Uriya mukobwa wagira ngo yaranduze bro. Ndaryama nkamurota. Ndamwandikira nasubiza. Nkamuhamagara ni sin. We mfasha. How much money ushaka basi njyewe? Uriya mwana wawe. Wenda nubwo harimo n'akantu k'amafaranga ariko urabizi n'ubusanzwe ngeze kwemera kandi uranabizi ko ngushyigikiye ariko ubwo harimo ifaranga amafaranga ariyo ya mbere. Uwangaye? I will do it.
How much ushaka ngo? No, ngenda kwizeye. Ibyo umbwiye byose nzabikora. Okay. Bino ndio yafata. To M. Ihangane. Sinjira mu kazi. Karimo karagenda gapfa kubera amafuko. Okay. Gira miliyoni 3. Ndakamubwiza. Ebyiri na 500. Closing a deal. Hanyuma uzambwira gano kunzuza. Zagaruka ngaho. Mani biragoye kubura umukobwa afunze mu mutwe nawe uramuzi. Ikintu yishyizemo kugira ngo uzakimukurire. Okay. Nacyo urabona avanze. Noneho mbigemo nk'ibyanjye. Okay, dusohoke sheke ujye kubikuza cyo. Kari mu modoka se? Yego. Okay. Okay. Icyo kumwase mwana. Nari kaza. Kibazo mwana yagiye ku muhanda nabaraga. Oh, okay, ndakanga tetereza nari. Ari kibazo? Nari. Ariko ubundi wowe uranabizi man, ngenda kwemera kandi ndino urabizi ko ngushyigikiye. Yo kundanye n'inshuti yanjye nta kintu cyane. Man, uko nanjye meze nabi. Nta kibazo. Uko nanjye ntari bogaris, uramutipe n'icyo ndashaka. Nanjye uramutipe na namwanga man. No nanga abahungu binza. Usubira mukobwa. Uramukobwa ubundi uramukobwa ni igikara. Ni muremure. Ndi igikara. Nawe uri muremure. Reba ukuntu njye nawe tumacinga bro. Reba ukuntu njye nawe none arimo arirukanka inyuma y'umuhungu w'inza utazi no gukora amana. Utazi no gukora. Man, kuri kwihaza amayoga. Brother. Man, kuba afite ubwoba bwinshi cyane. Man, ukuntu umeze. Siniyumvisha uburyo byukiye mu mayoga noneho. Saa 3 mfite ibibazo man. Bro, mfite ubwoba bw'ibintu bigiye kuba. Hagiye kuba iki? Ashobora kuba hagiye guturika igisasu gikomeye cyane kabisa. Umenyereye umusore uhorana confidence, uhorana ibintu by'amaplan B, ariko ndabona wakonje. Ariko se biraba uko byagenda kose ntabwo nsubira inyuma. Iyo wakoze ikihabaye gikomeye. Bada zana akarahuri duciringe gato ndaba mbikubwira. Sibyo se? Esha, ya.